beza Magic TV umugore kwisonga reka mbasuhuze mwebwe mwese nshuti bavandimwe bacu mwebwe mukunda gukurikirana muri aya masomo meza dukunda kwigira hano yayanda vuga kubwiza umunsi yashize mu video menshi maze mese nshiraho navugaga ko ngiye kwibanda cyane ku masomo ari banda ndubwiza kuko ari by'abantu banyeretse ko bashaka ibyo rero ngiye kujya mvugaho gusa ibindi ndasa nkaho ndimo kubyina bivamo uyu munsi rero tugiye kuvuga ku rindi somo sinzi niba ndibuvuge ngo ni ry'ubwiza ariko ntanubwo ari amasomo nkunda kuvugaho ariko numvise twarivugaho ndashaka kuvuga ku bintu byongera ku mugore ubushake bwo gukora imibonano kubera ko hari igihe umuntu ashobora kugera mu gihe ugasanga rwose ubwo bushake bwarashize bwo kuba yahuza urugwiro n'uwo bashakanye cyane cyane ku bagabo n'abagore ikintu rwose kisa nk'aho cyuba ku muryango ugasanga cyarapfuye iyo rero ubushake nyine bwapfuye butakibaho ku bagore ni ikintu rero gihangayikisha cyane kubera ko utamenye ikiba cyarabugabanyije ni impamvu nyinshi zishobora gutuma bugabanuka ariko ni ikintu gihangayikisha buri wese iyo abona nyine icyo gikorwa kitakigenda neza hagati y'abashakanye birabahangayikisha rero twavuga wenda inganda nyinshi zagiye zigerageza ngo gushakashaka imiti ngo ituma nyine ubwo bushake mu gihe bwabuze bugaruka ariko kugeza uyu munsi izo nganda nyine zo hanze zagiye zigerageza gushakashaka iyo miti ngo ikigo nyine gishinzwe Food and Drug Administration ngo nta muti n'umwe cyari cyemeza na rimwe ko ufite ingufu zo kongerera umudamu ubushake bwo gukora imibonano igihe bwagabanutse umugore rero ubushake iyo bwagabanutse ngo nta kintu na kimwe yabasha gukora burya ngo buzamuke ubushakashatsi bugaragaza ko umugore akenshi kubura cyangwa kugabanuka k'ubushake ahanini bituruka ku buzima abayemo niyo mpamvu kuri we ikihutirwa cyane atari nyine gufata iyo miti cyane cyane ko nta nihari ahubwo ni uguhindura uko abayeho ndetse akagira muri bimwe na bimwe yakwitaho cyane guhindura imibereho y'ubuzima bwe uko abayeho mu muryango aho yashatse uko abanye n'uwo babana rero turagira ngo wenda sore tuvuge ku kintu gishobora kubitera nk'uko bivugwa ngo ujya nyine gukira indwara arayirata ariko mu banyarwanda bajya baca umugani mbere yo gukemura nyine ikibazo ni byiza kubanza kumenya icyateye icyo kibazo bimwe rero mu bigabanya ubushake bw'umugore gukora imibonano mpuzabitsina biterwa nyine nuko abayeho nk'uko nari ndimo bivuze impinduka nyine z'imisemburo niba atwite cyangwa yonsa wenda se ku bantu bacuze cyangwa afite ikibazo cyo nyine muri ya mvura ya tiroyide n'ibindi cyangwa se guhorana stress guhora ababaye guhora afite amarangamutima ye atameze neza cyane mu rugo by'umwihariko ya stress izanwa n'umugabo kwa guhangayika guterwa n'umugabo ibi bishobora gutuma nyine ubushake bubura kwiheba no kwigunga cyangwa kuba wagira wenda nk'ihungabana runaka ry'ikintu byakubabaje cyane kikagukomeretsa cyangwa se wenda igihe yaba yarafashe wenda nk'imiti ivura nka za depression cyangwa se imiti irwanya wenda za umuvuduko w'amaraso n'ibindi ibi si bigusa wenda izo ni ingero natangaga ariko nibyo twakwita iby'ingenzi gusa igihe cyose ukora nyine imibonano ukababara biba bivuze ko nta bubere ukigira nta bushake nyine ufite kandi kubura ububere nibyo nyine byerekana ko nta bushake ufite bwo gukora imibonano siporo rero hano ntabwo twavuga ko ari siporo ukora wenyine ubwo twageze mu gihe nyine wamaze kubona ko icyo kibazo ugifite ubona nta bushake ukigira siporo ni ingenzi cyane atari ya yindi ukora wenyine ahubwo ya yindi ukora uri kumwe n'uwo mwashakanye aho gutembera umwe muganira wabisimbuza gukorana siporo nko kwiruka cyangwa gutwara igare cyangwa koga muri za pisine
mugakorana siporo muri kumwe ibi bishobora kongera gukeko kongera ubushake gukorana siporo muri kumwe byongera nyine ubushake n'urukundo ibi rero kuko bituma nyene ya misemburo ya za adrenaline irekurwa cyane umutima nyene ugatera neza ndetse n'urwungano rw'imyakura rugakora neza ingaruka nziza nyene zabyo rero nuko nyuma yaho iyo ugiye gukora iki gikorwa cy'abashakanye uba ubishaka kandi n'umubiri witeguye gusa ntuzakora siporo ngo unanirwe cyane niko abahanga batugira inama ko iki gikorwa cyaza kunanirwa kugushimisha kubera ko uba wananiye gerageza rero ngo kunywa akadivayi gatukura ku bantu banywa inzoga ngo nyine ku batazinywa murabyumva ntabwo mugomba kuzinywa kugira ngo mushakire ubushake mu nanone mugakora ibibujijwe nk'abantu basenga mu nsengero batabyemerewe iyo itukura ntabwo ari ngombwa wasohotse nyine ku bantu babyemerewe n'umukunzi wawe cyangwa muri ku meza n'ijoro mu cyimbo nyine cyo kunywa icyayi cyangwa ikawa wakwifatira karahure ka divayi itukura ku babyemerewe ubushakashatsi nyine ngo bugaragaza yuko abagore banywa akarahure ka divayi itukura buri munsi bagira ubushake kurenza abatayinywa cyangwa banywa izindi nzoga banywa za rufuro n'ibindi ubushake burabura muri divayi itukura rero habonekamo polifenolo zo ku rwego ruhanitse zikaba zifasha imiyoboro y'amaraso nyine kwaguka nuko bikazamura uko amaraso atembera aribyo byongera ubushake bwo gukora imibonano gusa rero uzibuke ngo igihe unyweye aka karahure ntukarenze kamwe buri joro kubera ko ntabwo ari byiza kunywa byinshi hanyuma rero ikindi ugomba kwitaho cyane ku bantu bafite iki kibazo cyo kubura ubushake bagomba kumenya gukora meditation gutuza kumenya gutuza bakamedita kwa kuri ushobora kwicara ugatekereza ugakora meditation neza gukora meditation rero ni kimwe no gukora ziriya za yoga uretse kuba zituma utuza kandi ukimenya binongerera umubiri wawe ubushake nyine bwo gukora iki gikorwa ibi rero by'umwihariko bigerwamo inama abagore batagira ubushake na buke nyamara nugira buke cyangwa bihindutse vuba bimugirira akamaro kanini cyane igihe akora izi meditation ubwo rero abantu mufite iki kibazo izi meditation mwajya muzikora zirafasha izi za yoga bituma utuza bikongerera uba bitewe n'uko izi siporo za yoga ikorwa wicaye kimwe na meditation byongerera amaraso atembera mu bice cyo wicaje nyine aho wicaye hasi by'umwihariko mu myanya myibarukiro cyangwa mu myanya ndangagitsina gufata mu biganza by'uwo mwashakanye mukarebana mu maso mugatumbirana mukaganira museka kurebana kandi ko mu jisho nyine byongera kwifuza ibi rero si ugufata mu biganza umeze nk'abari gusuhuzanya ahubwo kuba wafata mu biganza cy'umukunzi wawe cyangwa cy'uwo mwashakanye mukarebana bizamura ibyiyumviro ndetse n'umusemburo wa ositosine ukiyongera uyu musemburo rero witwa umusemburo w'urukundo ni nawo urekurwa mu gihe cyo gukora imibonano bikazagira akamaro mu gihe cyo kubyara kuko iyo uhagije ibise nyine ngo biza ari byinshi rero mu gihe muri kumwe ntimuzabure kurebana mu maso mufatanye mu kiganza mu biganza mubwirana n'amagambo meza nyine y'urukundo birumvikana kugira ngo mwongere ubushake noneho abagabo bagirwa inama bafite abadamu bafite iki kibazo cyo kujya bambara utwenda dutukura sinzi ubwo abahungu ukuntu babibonye ngo imipira y'amabara atukura cyangwa amashati y'amabara atukura agira uruhare runini mu kuzamura ubushake cyane cyane ku gitsina gore abagabo rero bagirwa inama yo kujya bambara iyi myenda y'umutuku uzakongerera ubushake niba mwasohotse cyangwa muri gutembera usabye umugabo wawe yambare agapira cyangwa agashati gatukura umutuku uri mu mabara akurura cyane dore ko niyo turi mu bashushanya abantu bashushanya iby'umutima bakoresha imituku cyangwa cya gihe cy'iminsi y'abakundana usanga akenshi bakoresheje amabara y'umutuku cyangwa se
ugasanga bashyizeho indabo za roza ariko zitukura ngo ni rero ni amabara meza y'urukundo kandi yongera ubushake. Numara gufata rero kuko ukunda mu gihe muri ahiherereye uzatungurwa nuko wumva nyine ngo bashaka ko utwo dupira abagabo batwambara cyangwa bakadukuramo ikimenyetso nyine cy'uko ngo ubushake buba bwiyongereye. Hanyuma akandi kantu kantangaje ngo nako kuba wakwihumuriza icyuya cy'uwo mwashakanye nubwo bimeze nk'ibishekeje nyine ngo nyamara mu gihe umukunda usanga icyuya cye hanyuma yo gukora siporo kiba nyine kiguhumurira ukuntu ngo ibyo biba biterwa wenda n'urukundo n'umuntu usanga umufitiye kiguhumurira ukuntu ku buryo bituma umwifuza. Rero njye ntabwo nari nkaza ariko aho umuntu aba yabisomye yaba yabibonye. Nyuma rero icyarango cy'umukunzi kizamura ubushake akenshi ngo uzasanga hari abagore bambara imyenda y'abagabo babo biriwe bambaye biriwe mu rugo bambaye iyo bagiye kuryama ibanga nta rindi ngo nuko bibongerera uko bifuza. Usanga hari rero n'abihumuriza nyine iyo myenda ibyuya byayo nyine ngo bikazamura urukundo. Nawe rero nibuze kujya ugira icyo kibazo ukujya ugerageza kwihumuriza iyo myenda kugira ngo nyine iyi misemburo ya kortizole ugire urwo ruhare mu kuzamuka mu kuzamura ubushake. Niba rero kwinukiriza icyo yake utabishoboye mwakora siporo muri kumwe mukanajyana mu bwogero nabyo bituma impumuro ye yumva neza. Numva ari ibyo ngibyo rero umuntu yavuga ngayo nguko ni bimwe mu by'umugore yahindura bikaba byamwongerera ubu bushake mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Gusa iyo kidakora nyine ukabona byaranze ukabona ntabwo bimeze neza ukabona ntabwo bikiri ku kigero cyo kuba wakora utu tuntu twose ngo biba byajemo nyine uburwayi ugana abaganga ukajya kwa muganga kwivuza kuko nta handi hantu na hamwe ushobora gukura igisubizo. Ubwo ntabwo biba bikiri normali biba bikiri muri twa tuntu two gukora utu tuntu ugomba kwegera abaganga kugira ngo bagufashe wivuze neza bakugire n'inama y'icyo wakora kuko biba byabaye ikindi kibazo. Iyo bitari nyine ikintu ushobora gukosora ari akantu gato kaje nk'uko nguko ukumva ntabwo nta bushake ufite ngo biba byabaye ikindi kibazo wegera amavuriro akwegereye kwivuza. Ndumva ari ibyo ngibyo navugaho. Reka mbashimire mwe mwese tubana muri aya masomo yacu meza y'ubwiza ndetse n'imirire iboneye n'utundi. Mukomeze mugire ubuzima bwiza mukurikirana amavideo yacu musharinga mukora like muduha comment ndetse mukora subscribe ku batarayikoze. Tunabashimira mwe mwabashije kubikora turabakunda cyane. Bye bye. Beza Magic TV umugore ku isonga.